Ntabwo bibaho ko Rugano Intwari yaba afite telefone atekanye afite amahoro ngo amare byibura amezi atatu atavugishije abana be. Ntabwo bikunda pe cyangwa atavugishije umuryango we. Ntabwo byashoboka. Ucyakuye aba ari he? Ariko ari iyihe mpamvu? Ni Mutesi ubizi, njye ntabwo mbizi pe. Mutesi naramumwandikiye ndamubwira washyizeho telefone byibura uhamagarwaho tukavugana kuko iyo mfite niyo akoresha kuri WhatsApp. Iyo uhamagaye ntabwo icamo. Wenda ngira ngo mubaze neza, wenda menye n'icyo nsobanurira abana babwiye ngo papa wanyu yarabuze yanze kumiyo nimero. Njyewe Rugano yantumiye mu bukwe bwiwe ariko ntabwo nari mfite umwanya, ntabwo nanze kubutaha kubera umutima mubi ahubwo nuko ntari mfite umwanya. Njye n'icyanteraga impungenge cy'uko namuha divorce n'abana banjye ari nabo batumye nza kubagana iyi saha. Kuko mu Rugano twabanye turabyarana ariko ndabizi neza ko yakundaga abana be, kutana abana afite support yajyaga abahereza. Ariko amaze gushakana na Mutesi, umuntu wampaga amafaranga y'indezo ni Mutesi. Mutesi niwe wanyereza. Kuki atari umugabo wawe guhaguka yahabwa n'amukiye? Nayakaga umugabo nkayahabwa na Mutesi. Ntabwo bibaho ko Rugano Intwari yaba afite telefone atekanye afite amahoro ngo amare byibura amezi atatu atavugishije abana be. Ntabwo bikunda pe cyangwa ubundi mbere yajyaga ambwira ati nyoherereza n'amafoto y'abana basi mbarebe, uhamagare kuri video call mbarebe nabo bagatekana. Ariko abana bamere nawe bambaza papa wabo, abana bakeneye kwiga, abana bakeneye byinshi pe, bakeneye umubyeyi wabo byibura kumubona. Njyewe ntabwo ndimo ndamushaka mvuga ngo wenda ngo ndamukeneye ngo ni umugabo wanjye ngo twongere tubane. Njye nkeneye umugabo kubera abana. Ntabwo byakunda Rugano yakundaga abana be cyane pe. So urahamiriza ko kuva yajya i Bugande atagarutse mu Rwanda? Ntabwo bya kuko yaraje yaba yarabaye kuva Mutesi amutwaye i Bugande ngo bagiye kuba i Bugande akamutayo, yakabaye yaraje akabareba iyaba yari bageze mu Rwanda. Njye nkeka ko aramutse wenda atabonetse n'ubundi mubaza Mutesi, nuse ko mbaza abavandimwe bakambwira ko nabo batamubona nabo batavugana. Njye rero niwo mubaza ni Mutesi. Aba yatakiriho se yarapfuye wamubaza Mutesi? Ahubwo ubwo Mutesi nyine yatubwira uko yapfuye tukajya no gushyingwa cyangwa tukajya gukira n'indabo ku ruturo. Ubwo ndiyambaza bo n'ibyanga nziyambaza ubutabera burebe igihe Mutesi yavuganaga na Rugano bakurikirane bamenye ibya Mutesi. N'igihe bavikwa? Abana bagiye kumusura mu by'ukuri ntago barengejeho iminsi itatu. Kubera iki? Umugabo yabagaruye ambwira ko n'abana bambwira ati tubabare ntituzasubira kwa papa mama, wenda ajye azadusure hano ariko twe ntituzasubirayo. Ndababaza se kubera iki? Icyayi kitagira isukari, televiziyo wa mama yarayitwaye, nyine ukabona ni ibintu bidasobanutse. Uwo ubwawe yaba atakuvugisha ariho umuhekeye akavugisha njyewe, batandukanye nta n'urundi rwibutso dufitanye rw'umwana cyangwa iki, nkajya no kwishakira undi. Karekareka rwose mva. Ubwo njye rwose mba nzi ko ari umuntu, ntabwo nanjye disi hari igihe mukumbura ntibaza namukura ngo mukibuze musuhuze mubaze amakuru ye mubaze ko yakize. Akumva ko aribyo bashinje papa we ndetse yaranamubuze yaraburiye irengero, ni ibintu bikomeye cyane. Ese bundi buramutesi nta kindi kintu ashobora kuvuga wenda atavuze ko ari ibyo koko, wenda natekereze ko nawe ari umubyeyi afite abana. Ndasaba ko inshuti ze n'ubuyobozi muri rusange bamfasha bakabaza Mutesi ahantu yashyize uriya mupapa cyangwa se n'ahantu ari. Mutesi rero baramutuburiye abakozi b'Imana bamuhanurira umugabo udahari, kankoresha iki kinyarwanda, umugabo wapfuye mu bugabo. Mutesi yatangarije uyu muhanuzi witwa Nibishaka Theogene ko Rugano Intwari yari ikiremba. Wowe nk'umugore wa Rugano Intwari mwashyingiwe uri umukobwa uvuga ko mwabyaranye abana babiri, koko mu gitanda yari ikiremba? Ndabasuhuje yemwe mbahaye n'ikaze, mwe mukunda ibiganiro byacu mukabikurikirana umunsi ku wundi. Tukubwire ngo wowe wihebye, wowe urwaje, wowe urwaye, wowe ufite ibibazo bitandukanye,
tukubwire ngo komera kandi wihangane siko bizahora niko ijambo ry'Imana rivuga Dawidi yaravuze ngo siko bizahora kuba mutegereza kireka bava mu isezerano ari nta mpamvu Nikaza TV n'urugendo TV Nepo umeze neza umeze neza cyane amakuru yo kwirirwa Nepo amakuru ni meza cyane umeze neza amakuru ni meza cyane umeze neza eh wariye nge anya basubuna rya none nge ndi ndikwigereza bitewe n'amasengesho ndimo uri masengesho y'imisinga iminsi 3 iminsi 3 kubata kuzi witwa ndese nitwa Nepo indi Nepo Museni Nepo Museni Ivan eh urugendo TV aha America, Canada, Australia, Europe, Ubwongereza, East Africa, Africa, Zambia, Mozambique, abo mu Bugande mwese, tubaramusiza nyo, turabasuje mwese, amahoro y'Imana abane namwe. Nikaze TV, Urugendo TV, turi kumwe n'umugore mwiza cyane. Nepo, wari bwarongore? Ya terwa nibyo ushatse kuvuga. Wara ufite fiance? Uramufite? Yego. Sawa. Noneho rero bw'umufite nta kindi narezo. Turakwakiriye kuri kamera z'Ikaze TV n'Urugendo TV. Murakoze. Zamura bikoro. Murakoze nitwa Mutesi Ariete. Witwa Mutesi Ariete. Yego. Niyo mazina yawe mu ndangamuntu. Yego. Abantu baraza kureba muri commentaire baratubwira indi zina tatubwiye. Nta kibazo. Nta kibazo. Use nuzamura ijwi kugira ngo abantu bakunze. Mutesi Ariete ni muntu ki ninde Njewe ndo mama Yego Yego Bagereje kugira ngo twumve Njewe ndo mama Uri mu mama wabana nkabangahe nubwo nta ubarabana babiri Wabana babiri Mutesi Ariete urubatse ntibubatse Ndi divorce Uri divorce uri divorce uri mama wabana babiri tukubwire ngo komera kandi wihangane ngeze mvuga ngo divorce y'umuntu yakoze divorce divorce nyibara nk'urupfu bibiliya ivuga ngo harabapfuye bahagaze iyo umuntu ari divorce abameze nk'uwapfuye ahagaze mu rushako ariko yongera gusubiramo imbaraga y'Imana yongeye gukora igitangaza akongera gushaka Mutesi Ariete uzongera gushaka urabiteganya yego yego hafi ya sura bonase ntegereje imana kizamunyoherereza utegereje imana kizakugirira neza yego Mutesi Ariete divorce yawe yabaye nka ryari buhe mwakugereranyije muri 2018 yabaye 2018 Mutesi Ariete avuka hehe nge mvuka mu cyahafi mu cyahafi mu mujyi wa Kigali akare ka Nyarugenge umurenge wa Gitega uravuze uti divorce ndo mu divorce washakanye nande mbere ku divorce Murakoze nashakanye na Rugani Intwari John Rugani Intwari John Yego Tumaze gushakana tubyarana abana babiri Yego Tumaze kubyarana abana babiri tuza gutandukana mu buryo bwa divorce aza gushakana n'umudamu witwa Pastor Mutesi nawe Pastor Mutesi nawe mu buryo bwemewe n'amategeko Pastor Mutesi Aime Prudentienne yego yabariwe yego niwe uyu nguyu uba kuri social media yego mutanukana n'umugabo mukora divorce ni wowe wasabye divorce cyangwa n'umugabo wasabye divorce n'umugabo wayinsabye byatangiye gute byatangiye n'ubundi tutabana mu nzu nge mbukwange na wabukwe mbere yuko mujya gutandukana kwa mwabana mu nzu ubukwawe nawe abukwiwe hari byo tutumvikanyeho yego mutumvikanyeho umugabo musezerana mwasezeranye imbere y'Imana muri leta no n'imbere y'Imana yego twasezeranye imbere y'Imana n'imbere y'amategeko imbere y'Imana ni muri rusengero niba atari ibanga twasezeranye twasezeraniye Nyabugogo ku mupasiteri w'impumyi bitaga wasenganaga na ba rugamba bakaza gutandukana yitwaga Kayitare? Kayitare. Pasteur Kayitare? Yego. Kweri? Yego. Yo, uri umwana wa Pasteur Kayitare Jean Baptiste? Yego.
nyuma yuko atanu avuye muri Betsaida yahise afungura itoro ryitwa Jerusalem Holy Temple muri Jerusalem niho mwasezeraniye ndabyumva neza ubwo ni hariya kwa kuri Focus House kuri Focus House nabyibutse urumva rwose ko ndimo ndabigendamo neza naho yo Apotre Yongo yatangiriye urusengero nepo hanyuma mu murenge musezeranira hehe muri Nyarugenge mu murenge wa Nyarugenge hariya mu mugi Rugano intwari bamwe bamuzi kuri Rugano yasengeraga mu itorero ryitwa imbaraga z'amasengesho sonatibe mwarasenganye yo twarasenganye kuko naho twaranahatoye Pastor Dedon ramuzi ndamuzi ariko ntago muzi cyane wese yabakuzi cyangwa ntago mbizi ntabwo bizi 2018 nibwo mwakoze divorce yego Pastor Mutesi na Rugano bakora ubukwe rya basezeranye ryari muri 2019 2019 mu murenge wa Remera narani nanaharinda byibuka basezerana mu nzu y'Imana muri imbaraga z'amasengesho kwa Pastor Dedona ndabyibutse neza hanyuma utanga divorce urabona muburana divorce n'umugabo icyo gihe Mutesi ese Mutesi uramuza amaso ku yandi Mutesi ntago muza amaso ku yandi ariko twaravuganya kuri telefone inshuro nyinshi abana na Rugano abana na Rugano hanyuma byaje kugenda gute kugira ngo ukore divorce wahaye umugabo divorce gute niba umugabo ari wasabye divorce wamusinye divorce gute umugabo yakomezaga nyina mbwira akashaka kudukora divorce kuko nge ntago nabonaga n'umwanya wo kuba naboneka yego yego ampa insimbora mu byizi kumbwiye ko umunsi ntari buboneke tujya gukora divorce ku Kamonyi insimba ubwo yagwaye nkangahe yampaye 200,000 yarafite yarayafite se yaracuruzaga Rugano oya yagiye ku ruhande ahamagara umuntu amazine ayohereza kuri telefone yanjye mbona haje handitseho Mutesi Mutesi Prudentienne ndangije ndamubwira nti se uyu ni umu agent ngo hoya ngo n'umugore nshaka kudukora ubukwe Pastor Mutesi niwe wakohereje amafaranga yo gukora gatanya n'umugabo wawe yego ahita mujyana ntago yamujyanye kuko ntago nari nzi ukuntu wenda bahuye wenda barateretanye wabona ko batari busezerane na divorce niko kugira ngo umugabo ashyiremo imbaraga rera nshake mumaze gukora mwakoze divorce wahita akomeza kwa Mutesi yego urumva Mutesi niwe wohereje amafaranga yo gukora divorce Ntabwo byumvise se ubwo niwe wagusenyeye oya nago navuga ko ariwe wansenyeye wenda ijana ku ijana kuko ntago mbihagazeho uwibana Rugano ava mu rugo ese Rugano niwe wavuye mu rugo cyangwa niwe wavuye mu rugo niwe waruvuyemo umugabo yavuye mu rugo yavuye mu rugo ryari hashize imyaka myinshi ntago mbyibuka nyine urabona divorce mwayikoze 2018 Rugano we ava mu rugo hari nka ryari twari tumaze nk'imyaka 2 cyangwa 3 tutabana mwari mumaze imyaka 2 cyangwa 3 mutabana hanyuma Mutesi akundana na Rugano ariko bakundana divorce warayimanye yego afasha Rugano kugira ngo divorce iboneke ndi mpamvu ntatangaga divorce narebaga ku nyungu z'abana yego noneho arakomeza ari insistance aba divorce arambira ngo nta kibazo abana nzabafasha tubyumvikanaho tujya inyamirambo tubyumvikanaho ambira ko abana azajya akomeza akabafasha nuko ndamubwira nti ndabona n'ubundi nta mwanya mfite wo kuguha divorce akomeza nyingira divorce mwayikoreye inyamirambo oya twagiye kuyikorera ku Kamonyi mwatuyeyo ngiye niho nabaga nabaga ku Ruyenzi aho mwatubwa nyuma n'ubundi niho urukiko rureba umuntu yakwibaza ngo Pastor Mutesi ni uruhe ruhare afite mu gikorwa cya divorce yawe nayo mafaranga ubwo ngiyewe ntabwo Pastor Mutesi nari muzi mbere yuko mbona iyo message cyangwa mbere yuko babana ntabwo wari umuzi ntabwo nari muzi ahubwo nabibwiye na Rugano intwari then ananyereka ngo telefone yamuhaye namugaye nakireka ndeka kukubuza amahirwe yawe ugende wishakire ampa iyo simbura mu byizi ndagenda dukora divorce nuvuga ngo umugore yaguriye telefone umugabo
wowe utari utigeze urumva cyambere yamuhaye telefone wowe utigeze umugurira ne pose kuvyumva kuki muri yakibaza ngo kuki utari waraguriye telefone umugabo Mutesa akagura telefone bigahita bicamo niyamba ukatareshya yego ataramukanya ataramukanya sanu yegereza mikoro ataramukanya hanyuma nyuma yuko bakoze ubukwe rugano yaragutumiye byibuza muri mariage cyangwa se mu murenge uti ngwino nyuma yuko dukoze divorce mugore mwiza mama w'abana banje ngwino mu murenge yaragutumiye waremera njyewe rugano yantumiye mu bukwe bwiwe ariko ntago nari mfite umwanya ntabwo nanze kubuta kubera umutima mubi ahubwo nuko ntari mfite umwanya njye nicyanteraga impungenge cy'uko namuha divorce n'abana banjye ari nabo batumye nza kubagana isaha kuko mu rugano twabanye turabyarana ariko ndabizi neza ko yakundaga abana ariko tunabana afite support yajyaga bahereza ariko amaze gushakana na Mutesi umuntu wampaga amafaranga y'indezo ni Mutesi Mutesi niwe wanyeretse cyatari umugabo wa yaguhaguka yahabwa n'amukiriza yakaga umugabo nka yahabwa na Mutesi ntabwo nari nzi ku rugo rwabo rumeze burya ibintu by'urugo rumenywa bimenywa na ba nyirarugo yego Nuvuga ngo kugira ngo utange divorce insimbura mu byiza ibihumbi 200 Mutesi wayitanze ndetse unasabye uburyo usabye urukiko uburyo indezo zagiboneka umugabo atanze indezo kubana no kwiga Mutesi niwe wari wamaze kubyisimamira niwe wayamperezaga ntago nigeze mwana na Mutesi ngo tuvugane ahubwo nyine message nabonaga ko ziri kuva ku mugore telefone ya Mutesi mepridasiyene niwe wakoherezaga amafaranga niba atari ibanga indezo buri kwezi yarangahe ntago najyaga mbabwira ngo buri kwezi aya naye bampagayo babonye rimwe nari nkamugandi mama amafaranga akambwira ngo bukupye gato ndese ngabona nyoreje nka 30 50 se 20 se nyine bitwe naye afite yego Mutesi ntabwo yakwandikiraga ngo akubwira ati amaze kukubwira ko Mutesi amaze kukubwira ko ari uzajya ukohereza amafaranga y'indezo wabyakiriye ute je numvaga nta kibazo kucyo nari nkeneye nuko abana bagombaga kubaho noneho umugabo ntiwamushakaga no kuvuga ngo se kumva twari twaratandukanye icyo nari nsigaje intege ndeba ku mugabo yari ko dufatanya abana bagakura burya hagati y'umugore n'umugabo iyo batandukanye abana baba bakeneye uburenganzira ku babyeyi bombi kuri papa na mama no kubaho cyane nuko twari twarabyumvikanye mu rukiko ko abana ngiye kuba mbafashe ariko agomba kujya bamfasha umunsi ku munsi kwiga ndetse no kurya kwiga no kurya n'ubwishingizi bwo kwivuza aho kuba se wari ni wowe ugombaga kuhishakira aho kuba nta kibazo nigeze mushyiramo mu byerekeranye no kuba nuko ubwo rero nyuma yaho bigeze aho naje kuvugana n'umugabo ambwira ko atakiri mu Rwanda oya ndashaka tukira aho ngaho mbere yuko bari mu Rwanda Mutesi amaze gushyingirwa na Rugana Intwari ja wowe ntabwo wigeze uhura na Mutesi n'umunsi n'umwe oya twigeze kuvugana kuri telefone ansaba ko tuzahura ariko sinigeze muho umwanya ntabwo wigeze umuho umwanya ikindi abana bawe babiri twigeze twumva Mutesi akora ikiganiro ku Isimbi TV n'uwitwa Murungi Sabe Munyengabe yavuze ko umugabo yarafite abana batatu Mutesi nawe afite abana babiri mu bana batatu Mutesi yavuze Rugano yarafite abana batatu yego Rugano intwara afite undi mwana tutabyaranye yego ego ari ubwo wa gatatu witwa Olivier. Uwo Olivier we abahehe? Aba icyangugo wabo wa Rugano. Inyamasheke. Kubera iki Rugano utamuhaye abana ngo Mutesi ko tuzi ko ari umubyeyi, ni umubyeyi mwiza uvuga akakunda abantu, ukunda abana, kuki utahaye Mutesi abana ngo byibuza babe babana na Mutesi? Icyo kigana nasigiranye na Rugana Intwari ambwira ko ngomba kumuha abana ubwira ko njye ntafata abana banjye ngo barerwe n'undi mudamu yego anyumvisha ko Mutesi ari umuntu mwiza abana ndangije ndambamuha mu rwego rwo kugira ngo abana bamusure yari vacances y'igihembwe cya kabiri yego abana bagiye kumusura mu by'ukuri ntago barengejeho iminsi itatu
kubera iki umugabo yabagaruye ambwira ko nabana bambwira ati tubare ntuzasubira kwa papa mama wenda ajya dusure hano ariko twe ntuzasubirayo ndabaza se kubera iki icyayi kitagira isukari televiziyo wa mama yarayitwaye nyine ukabona ni ibintu bidasobanutse no kubabwira nabi no kubatoteza kuri ya mama Mutesi Mutesi yafataga televiziyo yafashe televiziyo ngarayitwara nyine kubyana tusongera kuyireba mu cyumba ntabwo nigeze mbabaza aho yayijyanye none se abana ba Mutesi bo ntibayirebaga ntabwo ngi byo mbizi pe gusa abana bambwiye ko mama wabo televiziyo yayitwaye kunywa icyayi nta sukari abana rero ubwumva yabazanye nta ni Mr. Tahari shize abana bahise bagaruka Mutesi ahaye abana bawe icyayi kitagira isukari abana ba Mutesi bo nabo banywaga icyo cyangwa yabashyiraga ku ruhande akabashyirira mu kwabo abawe akabashyira ku ruhande akaba icyayi kitagira isukari abana banje bari batoya yego imyaka itandatu n'irindwi ntabwo ibyo wajya kubibaza umwana ungana gutyo kuva icyo gihe barakubwira bati mami ntabwo tuzasubira kwa dati rwose pe bambwiye ko batazasubirayo rugano mwashakanye uri umukobwa yego nawe ari umusore urumva yarafite umwana ya uwo mwana yamubyaye mubana cyangwa yamubyaye mwashakanye yaramushuguritse yego umuntu yakibaza ngo Mutesi yitwa Mutesi Aimé Prudentienne nawe witwa Mutesi Mari nitwa Umutesi Harriet Saidat witwa Umutesi Harriet Saidat undi nawe yitwa Mutesi Mutesi Aimé Prudentienne mwembi babiri mwese muri ba Mutesi yego umuntu atekereje yavuga ngo uyu mugabo rugano ni izina Mutesi kubanza ryari rya rishobora kuba ryaramuhiriye ikindi umuntu yakibaza ngo kuri umudamu w'igishongore hari ubone igishongore ne po igishongore se ni izina rivugitse neza igishongore bivuze umuntu mwiza uri umudamu w'igishongore mwiza uri muremure ufite tayi usa neza ufite inzobe nziza Mutesi rwose wareba yakibaza ngo rugano niki yasanze kwa Mutesi Harriet udafite ntago mbizi pe ntago mbizi urumva muri yakibaza ngo niki cyatumye rugano ajya gushaka Mutesi Prudentienne agusize uri umudamu ugaragara ku isura ugaragara neza icyakoza umuswari yaravuze ngo sura siyo roho nuba ngo isura ntabwo ari wo mutima ku isura iyo turebye uragaragara neza utekereza ko icyatumye agusiga akajya kwa rugano cyari giki n'ubushake ni impamvu ze bwite Mutesi afite ibyo yashukishije rugano yego kurumva niba yaramuhaye telefone nge nkaba nafite ubushobozi bwo kuba nayimugurira wenda akaba afite n'ibindi yamuhaga nge ntazi wenda iyo niyo nabashije kubona kandi yanakoreje n'ibihumbi magana abiri utarunabitunze nanjye nayo nari ntunze kandi buriya amafaranga akora byose hanyuma Mutesi muganira akemera ku bintu bijyanye n'amashuri n'amashuri Mutesi niwe wayishyuraga ego nabakaga n'ubundi navuganaga na rugano amafaranga akava kuri telefone ya Mutesi ubwo ni bya bindi mu rugano yangaga kugira ngo isesagura mutungo Mutesi atazagira ngo umugabo asesagura umutungo hanyuma amafaranga ubwo yanyuraga kuri Mutesi hanyuma akabona kukugeraho ntago mbizi nuko nabibonaga saru yagiriza mikoro nuko nabibonaga nuko wabibonaga mama uri Mutesi nk'izina ryawe Umutesi mama toto banze be komera wihangane Mutesi uri umudamu yego imyaka ibaye ingahe utarashaka kubera iki udashaka kandi umugabo umwe arimo arashaka nyirugano yari yaramaze guhe gushaka Mutesi ndabiteganya gushaka nyine ntegereje mu gushaka kw'Imana urabitegereje mu gushaka mama taturi n'Umutesi nk'izina ryawe hanyuma twagiye rero communication yawe na rugano yari imeze ite mu gihe yabanaga na Mutesi yakubazaga ese abana bameze bate ese we waramuhamagaraga twumvise ko wamuhamagaraga abana hari ikibazo kubana ukamuhamagara nyuma Mutesi agakemura ikibazo communication ya rugano kubana yari imeze ite communication yanjye kubana nta kibazo cyari kirimo pe kuko urumva
babonaga indezo nyine uko nayisabaga barayimpaga nacyo nabashinje indezo uko wayisabaga barayiguhaga hanyuma Rugano ese cyo gihe abana bajya gusura papa wabo abana na Mutesi icyo gihe Mutesi n'umugabo babagahe yavuga mu Rugano yambwiye ko abana babinyamirambo kuko na moto ibajyana yabagejeje Nyamirambo niba ari mu miduha ndumva ari kari muri ibyo bice byo mu miduha Nyamirambo yego mu miduha Nyamirambo higeze havugwa uburwayi kuri Rugano Jacques twumvise ngo ni Jacques twumva bamwitaga ni Jacques Rugano Jacques abandi ngo Rugano Claude abandi Jean Claude ibintu nk'ibyo ariko we watubwiye ngo ni Rugano Jean ubundi ni Rugano Jean cyangwa ni Rugano Jacques ni Rugano Intwari John bivuga Yohane mu Kinyarwanda Rugano Intwari John yego byavuzwe ko Rugano Intwari yigeze kurwara ajyanwa reka maze nkomaze kwanza famiye y'umugabo muravugana yego turavugana afite bashiki be yego afite barumuna be cyangwa bakuru be afite murumuna we we muravugana yego wiyegere iyo mikuru yiyegereze iyo uvuganye nabo Rugano yigeze kurwara ajyanwa kuvuzwa ibyumba uko twabyumvise nawe iyo nkuru wigeze kuyumvaho ibyo bintu ntabyo nzi n'abavandimwe bambwiye ko batabizi ntabyo nzi n'abavandimwe bayiwe bakubwiye ko batabizi byavuzwe ko Rugano yarwaye ajyanwa mu gihugu yarwaye Mutesi hari audio twumvise uvugana na Mutesi Mutesa kohereza kubwira ko Rugano yagiye kwivuza hanze yakubwiye uwamujyanye hanze akubwira no hanze yagiye kwivuza hariho ubundi mu busanzwe Mutesi namuhamagaye mubaza Rugano kugira ngo abana bakomeze babone indezo nk'uko bisanzwe kuko nigeze kumuhamagara arambwira ngo ntago bakibana bakoze divorce ndamuganti rero nti nacyo mpa nimero za Rugano yego nimera arazinyema arazikwima arambwira ko ntaza afite nyuma yaho nza gukoresha ubundi buryo nimero za Rugano ndazibona yego ndamubwira niyo nimero yawe naye narayibuze arangije ndamugane nayatse Mutesi nawe arayinyema Rugano arambaza ati se ni gute wakwaka nimero mukeba wawe akayigoha Rugano arambwira ngo nge sinkiri mu Rwanda mbibugandi Rugano yakubwiye ko atakiri mu Rwanda abibugandi yego Hanyuma kujya Bugande yakubwiye ko yagiye Bugande gukora iki? Ndacyakubwira. Nuko amaze kumbwira ko atakiba mu Rwanda b'i Bugande nibwo namubwiraga ko abana babuze amafaranga y'ishuri. Yego. Arambwira ngo agiye guhamagara Mutesi arebe ko hari icyo yabikoraho. Mutesanya akababyeyi. Babyeyi ndayimuha. Kuri WhatsApp. Ego. Arangije arambwira ngo ubushobozi abashije kubona n'ibihumbi 50 kuri babyeyi y'abana babiri yego ibihumbi 50 arabinyoherereza nubwo meruka amafaranga ya Mutesi nubwo meruka kuvugana na Rugano Intwari nibwo meruka kuvugana na Rugano Intwari nyuma yaho Mutesa akubwiye ko Rugano Intwari yagiye kwivuza yakubwiye ko arwaye iki nka papa w'abana ntabyo yigeze ambwira icyo arwaye pe mukuru wa ni murumuna we harya ni mukuru we uba hano mu Rwanda ni murumuna we we yamubwiye ko arwaye yamubwiye ko umwe ni wabo yarwaye ntago ibyo bintu mbizi iyo muvuganye se na numugabo wanyu akubwira ko ya hari amakuru ya Rugano yigeze amenya yuko Rugano yarwaye ni ukuvuga ngo kugira ngo mpamagare Mutesi cyangwa nandikire Mutesi nabanje guca muri famiye ye kuko abana bari bageze igihe cyo kumbaza papa wabo yego noneho nsha muri famiye ye mvugana na mushiki w'i Kanombe hari undi mushiki wabo uba Burasirazuba mvugana na murumuna we ubibwera mvura bose bambwira ko nta makuru ya Rugano Intwari baheruka ndavugana uko barambwira ati cyo wakora no kubaza Mutesi ndavugana okay niba ari ukubaza Mutesi Mutesi mbona ahantu yakoze ikiganiro mbona nimero ye nyandi ndayandika kuko telefone nifite mbere nayo narayibuze
maze kwandika nimero ya Mutesi mwandikira kuri WhatsApp ndamwibwira kuko ngeranze. Yego. Maze kumwibwira ndamugani se ni wampaye nimero Rugano akoresha. Yego. Nuko. Mutesi arambwira ahitama iriya record ivuga ko nawe atamuheruka ngo yamukumbuye areba kuri Facebook ambwira ukuntu nyine yandikamo kuri Facebook akaba yabona amafoto ya Rugano arambwira ati cyakorana ariko record iri ko telefone yawe urayifite hafi aho telefone yanjye irimo hariya mu gasakoshi iyo record tuyiha abantu bayumve batanagira ngo uyivuze bataza kugira ngo hari untuze so kugira ngo na password ibamo sha uri mu kirisito nta password ibamo bambi reka nsabe uyu mu wijya muri kamera wowe yego ntabwo wagezemo kugira ngo tu abantu umve iyo audio Mutesi yaguhaye kuko abantu benshi bakunda ibimenyetso. Umiteho mukizawe nkuko bibona rero uyu ni madame Rugano Jacques Rugano Jean sanumpereza nyegereze ubwo namenye ari iyi ngire kuvuga subize inyuma ubwo ni iyi abantu bihangane twarimo turagira hanyuma twumve aya ni amajwi ya Mutesi amajwi ya Pastor Mutesi amafoto ya Rugano nyabona kuri Facebook niho njya mbona Facebook ye kandi naho ubona ko ataheruka amasuka muti Rugano yaba uwo ubwawe yaba atakuvugisha ariho umuhekeye akavugisha njyewe batandukanye nta n'undi rwibutso dufitanye rw'umwana cyangwa iki nkajya no kwishakira undi akareka rwose mva ubwo njye rwose mba nzi ko ari umuntu ntabwo nanjye disi hari igihe mukumbura ntibazanamukura ngo mukibuze musuhuze mubaze amakuru ye mubaze ko yakize bikancanga ariko nta makuru y'umuntu waba Rugano mperuka nacyo cyo hari mushiki we i Kanombe yigeze kumbwira ko ashaka kuza konsura igihe nakoraga agisida hanyuma iki cyabyishira niba narataye niba baranyibye telefone nimero ikagenda simbyibuka kuko nta nimero yiwe ngifite ariko niwe muntu twavuganye ambwira ko ashaka kuza konsura no ashaka kuza konsura yari azi ko nkibana na musaza we inyero yari abimenye ko nashatse nabyo ndabyibutse kumana ku cy'abagabo koko batazirikana abana babyara ubu nari nzi ko rwose byibuze ibyo akora byose anasuhuzanye n'umuryango we none kumbi mwana we nabaze nange ntahantu buriya nahurira nawe pe ntaho kuri Facebook niho njya mbona amafoto ye kuri Facebook niho Pastor Mutesi ajya abona yabonaga amafoto ye hanyuma umuntu yakibaza ngo Mutesi yakoze divorce n'umuyaga byagenze bite mikoro hafi njyewe divorce yabo ntago namenya uko yakozwe gusa Rugano njye yambwiye ko ari Bugande kandi ubwo icyo gihe mwaka school fees y'abana yari ari Bugande urumva kugira ngo Mutesi ampa ayo mafaranga bari bagifite wenda uko umwe yagiye gushakisha Bugande wenda undi ari mu Rwanda ntago mbizi ubwo rero iyo divorce yabo ntabwo mbizi gusa hari umuntu ugeze kumbwira ko ngo Mutesi yagiye kuvuga ko umugabo yataye urugo bakamuha divorce nimba ari uko byagenze ntabyo nzi Mutesi yagiye yavuze ko umugabo yataye urugo bamuha divorce icyo nari nikenereye ko ari ukugira ngo abana babone school fees izindi gahunda zabo zo ntago zandebaga ntago zakurebaga
Mutesi yahagaritse ryari kuguha scorfizi y'abana cyangwa se ntuze indezo y'abana ugereranyije n'inka ryari yashize n'igihe kingana iki? Nko muri 2022 nakangahera kanumve muri 2021 na rimwe cyangwa na kabira ariko ne na rimwe muri 2021 na rimwe yampaye ibyo 50,000 yayaguhaye nka kangahe ugereranyije yampaye rimwe nyine cyo gihe aribwo nabwiraga rugane intwari ngo ampese kurufizi akambwira ngo nime babyeyi mutesi mutesi akambwira ngo kubushobozi bwe abonye ibyo 50,000 ndavuga ugereranyije mutesi amafaranga yaguhaye nk'ishuro zingahe ndiho ndakubwira ko haciyemo igihe nta kintu bampereza noneho nyuma kuko nari narabuze telefone nkabura na nimero z'umuntu n'umwe nyuma nza kubona nimero ya mutesi mwatse nimero y'umugabo kugira ngo mwake sikurufizi y'umwana ambwira ko ntayo nawe akigira nyuma nza gushaka uburyo kimbonamo nimero y'umugabo yego nimero nyibonye mubwiye ko nabuze nimero yari mpamvu ntamuvugishaga n'umwana n'abana batarimo bariga nibwo ndamugana na mutesi nari mwatse ambwira ko ntayo afite arambwira ati mukeba wawe nta kuntu yaguha nimero yanjye ati worumva mukeba yaguha nimero yanjye koko niko kugira gute niko kumubwira nyine icyo kibazo akambwira ngo babyeyi ni nyihe mutesi mutesi akaba ibyo 50,000 icyo gihe nicyo gihe merukanikira amafaranga yarugana intwari avuye kuri mutesi muri 2021 mu mezi atangira mutesi uyu munsi umuntu ashobora kwibaza ngo Rugani Ntwari John wabanye washingiranwe na mutesi byemewe n'amategeko no mu rusengero rw'Imana mu mbaraga z'amasengesho ari ya Sonatibe Remera Sonatibe bene wabuvuze ko batavuganaga batazi divorce uko yagenze umuntu ashobora gukora divorce ntabwire n'abavandimwe be koko ntago nge mbizi ntago mbizi kuko urumva amaze kuba urufasha abana niyambaje umuryango wabo noneho bambwiye ko batamuheruka niyambaza umudamu nzi ko babanaga nawe ambwiye ko adafite nimero ye bimbera urujijo yego bikubera urujijo kuko ubwo ejo bundi nongeye kumubaza nanone nimero nuko yambwiye ngo abona ngo amafoto yiwe kuri Facebook biranyobera kugeza iyi saha ntabwo nzi ngo Rugani Ntwari ari he yaboneka ate ntabyo nzi wenda ngabo kuko n'abana aho bageze baramumbaza bakeneye kwiga bakeneye kubaho kandi bakabana na papa wabo ikinyicaje nagaruko nshaka wenda kuvuga ngo ndi gushaka Rugani Ntwari ko Rugani Ntwari afite umuryango ngiyewe ndimo ndarengera uburenganzira bw'abana banjye twabyaranye mwabyaranye yego Mutesi yari yemeye kujya guha indezo y'abana. Yee nyuma mbwira ngo ko bakoze divorce. Akubwira ko bakoze divorce batakibana. Yego. Mutesi tumuzi nk'umuntu wajyanye umugabo i Bugande. Kuko genda bizi neza twigeze kuba tujya gutabara ahantu za Cyangugu. Turi n'abantu barenze bangahe mu modoka avugana n'umugabo ku murongo wa telefone za voice. Abwira umugabo umubaza tese wowe uramenyesha ko ugiye gutabara Cyangugu kuki utabisabye nk'umugabo hanyuma ukuva ko nkwemera cyangwa ngo uhakanira ko ntari kukwangira kuki umenyesha nk'umuntu wo hanze y'urugo kandi ndi umugabo ibyo kiri ndabyibuka bavuga yuko Mutesa atubwira ko ngo umugabo yagiye ngo yamujyanye i Bugande kumuvurizayo nyuma noneho rero sasa umuntu yakibaza ngo Mutesi yasabye gute divorce kandi azi avuga ngo umugabo yataye urugo kandi ari wajyanye umugabo i Bugande ibi bintu umugabo agi Bugande yakubwiye kari Bugande ariko kandi ntabwo wigeze umenya feedback niba yaragarutse mu Rwanda cyangwa ataragarutse ntabye namenye pe kuko namutese naramubajije nyuma yaho ambwira ngo ko bakoze divorce ubwo rero noje bundi nongiye kumuvugisha arambwira ati rega nanjye simuheruka icyo nkora nuko iyo ngiye kuri Facebook mbona amafoto ye ati nanjye njya mukumbura ariko ntoyoberwaho namukura avuze ngo muri audio yaguhaye muri audio Pastor Mutesi yaguhaye harimo ijambo rivuga ngo nanjye simuheruka hari n'igihe mukumbura
ngo wajya kuri Facebook nkajya ngo hari nigiye namuku ngo hari nigiye mukumbura nkajya kuri Facebook niho namubonaga ngo ariko nsigaye mbona atagipostinga adaheruka kuri Facebook gupostinga ngo sinzi icyo yabaye ngo nanjye ngo nifuza kumubaza niba yarakize aha turibaza umuntu yajyanye ibugande arwaye akamusiga akagaruka bakajya bakomunika nk'umugore n'umugabo aga akaribirenga akajya gusaba divorce azi ko yatwaye umuntu ibugande arwaye atanagarutse byibuza aha twakibaza ngo mbese kubera iki bajya bavuga ngo abagabo turi babi ngo abagabo turi babi ako n'abadamu namwe urabona ko ibi bintu ari amakosa kuko urumva yamutwaye ibugande agaruka mu Rwanda yishakira ashaka divorce yo kugira ngo asezerane n'undi mugabo wa muri Amerika ese Mutesi yigeze kumenyesha ko yatandukanye na iyodi yayiguhaye ryari iyodi yo kuva yimpaye nta n'icyumweru kirashira reka da nta cyumweru kirashira nta niba kinarimo ntabwo kirenga kuko ejo bundi nibwo nongiye gushaka ukuntu nabona ruganirwa ariko numvaga ko umuntu ngomba kumubonaho ari Mutesi kuko mbere yari yarambwiye ko bakoze divorce akunda avuga niba barakoze na divorce kandi bikaba bivuga ko ajya kujya ngo aho ngaho ibugande rewa mujyanye ndavuga nti reka byibura mubaze nimero namubonaho kuko urumva mbere yo ntamubonaga ubutumwa nabuhabwaga na Mutesi yego umuntu yakibaza ngo uri umudamu wa Rugano kubera iki utarufite nimero ya Rugano nimero ya Rugano nari nyifite aba mu Rwanda iyo mu Rwanda wari uyifite nari nyifite pe amaze no kugera ibugande aho ngaho ari bwo nari naravuze telefone nkaza kubona iyo nimero yindi nyandikiye tuvugana ariko nari nayishatse nayo nari nyifite nyuma yaho telefone yanjye baje kuyiba bamaze kuyiba mara n'iminsi nari no kuri rezo pe nuko aho ngiriye kuri rezo rero nshakisha ukuntu ndibone Mutesi ko Mutesi we ahora kuri YouTube kuba nimero yewe ntago bigoranye ariko ruganirwa ntwari kugira ngo umufatishe we biragoye yego kumva rero umuntu wamundangira ari Mutesi ukumva ko wakurangira papa w'abana bawe ari Mutesi nibaze ahangaha nk'uko undi muntu wese yakwibaza kaze mbanze gato ndebe hari zimanze ndebe gato cyane hanyuma tu hari akantu ushaka kubanza kureba muri abwira abanyarwanda n'inshuti ze yuko ari wowe muhanuzi we umuhanuzi wanjye yitwa Nibishaka Théogène abahe nimero nje ntimwongere kumpamagara dore nguyu icyo kiganiro kirahari n'umuhanuzi witwa Nibishaka yo nifuza ko Theo yavuga nimero ye yego hirya yibi umuntu ashobora kumpamagara akamubaza ati mbabarira umbwize ukuri umbwire uko nimana tutagiye kure tutiriwe tujya kure Mutesi yatangarije uyu muhanuzi witwa Nibishaka Théogène ko Rugana Intwari yari ikiremba wowe nk'umugore wa Rugana Intwari mwashingiwe uri umukobwa uvuga ko mwabyaranye abana babiri koko mu gitanda yari ikiremba fata mikoro zamuri wegereze umuntu aha Rugana Intwari ari we Rugana Mutesi yatangarije abantu benshi batandukanye harimo n'uyu muhanuzi witwa Nibishaka uyu mukozi w'Imana witwa Nibishaka Théogène ko Rugano mu buriri bitagendaga ko Rugano yarafite ikibazo cya moteri ko moteri itakoraga wowe ubana na Rugano moteri ntiyakoraga kandi nge twarabanye yarabyaye hanze nange tukabyarana abana babiri yego nje ntago ibyo bintu mbizi by'uburemba pe ni na uyu munsi mbyumvise ubona ari iyihe mpamvu Mutesi pasteur nka Mutesi yagiye abisasibiriza mu bantu ko Rugano mu gitanda bitagendaga abantu benshi bakavuga bati buriya wasanga ariyo mpamvu pasteur Mutesi Predacieni atandukanye na Rugano kubera yuko mu gitanda nta kigenda kandi ari umugore ukiri muto ukeneye kubyara ntago mbizi pe ntago iyo mpamvu nayimenya zamurijwi
ntago iyo mpamvu nayimenya niwe uzi impamvu yakoze ibyo ngiye byo ni nawe uzi nyine by'urugorwe ntago mbizi ntabwo bizi ntuzi impamvu yavutangaje ibyo Mutesi ni nawe uzi by'urugorwe ariko we ntabwo bizi ntabyo nzi pe wowe ku munota wa nyuma cyangwa se ku munsi wa nyuma utandukana n'umugabo byaragendaga nta kibazo yari afite mu bantu nta kibazo yari afite nta kibazo nzi pe Hari ijambo rimwe Pastor Mutesi yigeze atangaza ku Isimbi TV ngo hari cyumba kibanga ngo atapfa kubwira umuntu wari we wese n'umugabo bashakanye atamubwira icyo cyumba kibanga nawe warakigiraga nk'umugore kuri rugaro ibyo bintu ntago mbizi ntabyo ntabyo utekereza gute uyu munsi umugabo hari abantu bafata rugano intwari nk'umuntu w'ikiremba Yesu yaravuze ngo hari biremba byavuye mu nda za banyina gutyo hari n'inkone zikonye ubwabo ubwazo hari n'abakonwe ku bw'ubwami bw'Imana wowe utekereza ko rugano urabona yarakonwe ari kwa Mutesi cyangwa uratekereza ko byabyaragenze bite umbabarire ku byo ngiye kugusubiza ariko ngiye kubwiza ukuri pe ni nako abantu bakeneye njyewe ntago najya kuvuga ngo umuntu ni ikiremba narabanye nawe atari ikiremba yego ntabwo najya kuvuga umuntu ngo yarikonye ibyo bintu atarigeze ampamagara ngo mbibone ni ukuri ibyo bintu ntabyo nzi ntago mbizi nimba Mutesi yarabivuze njye navuga ko ari nko kumuharabika kuko njye ntabyo nzi Mutesi yarabitse papa w'abana ntabyo nzi pe urumva ahubwo nambabarira ibyo bintu ntazongere baze nk'abana be bumvise ngo papa wawe yari ikiremba none se bambaza ko namubyaranye n'ikiremba nababyaranye n'ikiremba n'ese ikiremba kirabyara n'ikibyara ntabwo ibyo bintu mbizi pe nabwo bwa mbere mbyumvise kandi urumva mbere yuko tubana yari yarabyaye undi mwana n'uwo mwana ariho ageze mu wa kane segonda aragiye kurangiza kwiga ese nawe azumva ko se yamubyaye ari ikiremba ntibishoboka ikiremba n'ikibyara ukuri nta navuga n'ibintu ajya agerageza yumve ko abana bazajya ku ma social media uko bagenda bakura bakaza abona ko umubyeyi wabo yego komera twagiye komera warutarasoza Je ndumva naniwe ikiganiro twagihagarika Mute urumva hari ibintu nyine wumva nyine ukumva birenze ubwenge bwawe niba umuntu ashobora gufata umugabo ufite abana bafite future akavuga ko ari ibiremba ari ikiremba Ese abana nibamara gukura nzababwira ko nabyaranye n'ikiremba Ese abana nibamara gukura yongeye umuntu w'umukozi w'Imana ntabwo ibyo bintu yabivuze pe mbikumvishe ntabwo ibyo bintu yabivuga mbikumvishe se ku mana yanjye uribyo ni ukwangiza abana bazakura avuga ko babyawe n'ikiremba ngo basi nabishyira mu bwenge bwawe byumve Ibyo ni ibintu rwose biri automatically yabwiye umuhanuzi witwa Niyibishaka Theogene abantu benshi barabizi Imana igiye Mutesi nkubwiza ukuri uzampugure ndakubaha mbivugiye ku karubanda nushaka umugabo utari umushumba warambitsweho ibiganza n'abakuru ndahiye uwiteka Imana nkorera nawe ntimuzaba umugabo wawe n'umushumba Imana igiye kumukura hanze yaramucuze afite isezerano ryawe Imana yambishuriye ko wanamubenze nguyu muntu ugiye kugutunga dore ndeba hano imbere ya kamera uyu mugabo turasa afite uruhara uruhande rumwe hari umusatsi ahandi hari umusatsi inyuma nta musatsi uhari n'imbere nta musatsi uhari uyu mugabo niwe Imana izaguha Imana yambwiye ngo waramubenze nge simuzi n'ukuri kose n'uyu mugiye kuba Mute ntabwo nshaka kugikina cyose iki kiganiro ariko aya magambo arimo
nk'umukozi w'Imana ndi pasiteri ntabwo navuga ijambo ritari mu hano ndababaye pe zamuntu so ntabwo mbabaye komo wenda kubabara kubera wenda ibindi nikereje ukuntu abana nibakura bakumva icyo gisebo cyangwa bakumva ayo magambo nawe utekereza uri umuntu wibaze abana baba bafite iterambere kandi mutese ayo magambo niba yaragiye yasansibiriza ahantu hose uko biri kose nabo nibakura ibyo bintu basanzwe zamura hano gusa murakoze uzamura aho ntuze igitangaza komera ihangane niba kuko abana bawe bakurikira cyane cyane imbuga nkoranyambaga bakumva ko mukasa avuga ko ise ari kiremba noneho bakazabyumva gutyo mu gihe wowe uvuga ko ari kumuharabika cyangwa se kumuteza abantu bazabyakira bazakomeza kubyakira gute nurumva nukuri yarakosheje wenda zihangane wenda avuga ibindi bapfuye pe ariko utekereza none se ubu nzabwira ko babyawe n'ikiremba tuvugishije ukuri nawe ibaza icyo kintu wigire nyine wenda wigire nk'umwana ubu akakoze se papariye nk'ubu mbabwira ko papa wabo yagiye ku kazi hanze ko ntabwo wajya kubwira abantu kuri kose ese ejo nibamara kugera kuri social media bagasanga papa wabo yari ikiremba ubu nzakureba papa wabo tuvugishije ukuri muri cyatu wanyeretse ubaza mutesa aho umugabo wawe yagiye nabonaga ari umumama ubona ubabajwe ndetse aho yavuze ngo abagabo kuki ari abana babikoko oya igihe cyose iyo turi kuvugana we anyereka ko afite impuhwe nicyo gihe tuvugana ambwira ko adafite nimero za rugana imbere aribwo nazaga kuzibona nabwo igihe cyose pe anyereka ko ari umumama ufite impuhwe ntagajya anyereka wenda ibindi binapfa na rugaba kuko n'ibindi bintu mba ndi kumubaza barimo mubaza ko abana barimo barambaza papa wabo ariko mu by'ukuri icyo kuba ikiremba cyo kirandenze simubeshye kirandenze pe kuko urumva ntabwo ari njye birenze ariko tekereza nk'ubu mfite umwana w'umukobwa mfite n'umuhungu n'uwo wundi wa Olivier n'umuhungu ese ari njyewe nzavuga ko papa w'abana ari uwuhe ese Olivier azavuga ko se ari uwuhe bavuga ko ari ikiremba ngo babitekereze wasanga mwaratandukanye ari uko wenda ariyo gahunda yiwe itagikora kariyo mpamvu mwatandukanye ntabwo icyo ari cyo twapfuye pe ahita babikeka noneho twapfuye twatandukanye se ari ikiremba twarabyaranye ibyo bintu bibaho ndi kuvuga muri famiye yawe ari ashobora kwita avuga ngo wasari iyo mpamvu watandukanye n'uyu mugabo twe twatandukanye kubwo impamvu zacu bwite kandi twanabyumvikanyeho ntabwo ari cyo twapfuye pe ihangane ibaze noneho rero umwana uzakomeza kubyumva birababaje cyane kubera ko umwana uzabyumva akumva ko ariyo aribyo bashinje papa we ndetse yaranamubuze yaraburiye irengero ni ibintu bikomeye cyane ese ubundi buramutesi nta kindi kintu ashobora kuvuga wenda atavuze ko ari ibyo koko wenda natekereze ko nawe ari umubyeyi afite abana ibaze nk'abana bamubajije ngo papa gutya akavuga kumva abantu bavuga ko papa wabo ari ikiremba ese byibura we byamushimisha komera mute kuba bakubaza none ngo papa arihe ukaba wumva n'amakuru yagiye amuvugwaho noneho babarira nongere kumbwira ibyo bintu wakagira imana ni ukuri umwe kandi umva ushizemo akibaze gusebya umuntu w'umubyeyi wabyaye ngo ni ikiremba kandi nawe ubwawe uri umubyeyi warabyaye utanabana na papa w'abana bawe ese nawe bajya avuga ko umugabo ari ikiremba bizamushimisha koko umuntu w'umubyeyi rero byongeye umukozi w'imana ihangane hari abantu benshi bagiye bavuga ko yigeze atwara umugabo w'umugore w'undi mugabo umugabo wari ufite undi mugore benshi bakavuga ngo bakabona bagiye babivuga ko ari ukubeshya cyangwa se ari urwango bamufitiye uyu pasiteri Mutesi ariko uyu munsi niwe uje kubyivugira abo noneho babwira iki bavuga ko bitabaye ibyo bintu yanga
Uyu munsi none wa mugabo wawe warakubuze cyangwa se warabuze niba ari kubona kano kanya wamubwira iki uramusaba iki Saba ni yigaragaza abana bamubone nta kindi kuko abana bamereye nabi bambasa papa wabo kandi n'abana bakeneye kwiga pe baramukeneye baramukeneye Ese Pastor Mutesi we ko batandukanye wenda ko batandukanye wasanga n'abataza hari uzabizi neza ko azi aho aherereye kandi rewe bamujyanye mu Buganda kuva yagiye Buganda ataragaruka Pastor Mutesi Yego Wamubuze kuri telefone bakiri kumwe Yego bari kumwe umwe ngo yabaga ibuganda ndaba mu Rwanda ntabwo nzi ngo yari yagiye ibuganda mu yemisiyo ntabwo nzi ngo yamujyanye kubera iki haciye imisa arambwira ngo yagiye kwivuza kwivuza iki yego ndumwashye yagiye kwivuza iki ntacyo yambwiye akakanya nibwo numvise ibyo ngibyo iyo utekereje neza ukayawa uziko umwari mwe banye neza ndetse akunda umuryango we wigeze urabivuga akunda umuryango we nabantu no kumva ko amaziye kumara umwaka mutavugana utekereza iki ago bibaho ko rugana intwari yaba afite telefone atekanye afite amahoro ngamare byibura amezi atatu avugishije abana bye ntabwo bikunda pe cyangwa yatavugishije umuryango ntabwo byashoboka ucyakuye abari he ariko ari iyi mpamvu ni Mutesi ubizi nge ntabwo mbizi pe Mutesi naramumwandikiye ndamugani washyizeho telefone byibura uhamagarwaho tukavugana kuko iyo mfite niyakoresha kuri WhatsApp iyo uhamagaye ntabwo icamo Wenda ngira ngo mubaze neza wenda menye n'icyo nsobanurira abana babwende papanyo yarabuze yanze ku miyo nimero yanze kuyiguha Umva yabakiri muzima Ni Mutesi ubizi kuko ni nawe uzahanari Ako numva atamubuza ko yakuvugisha Wa muntu we ntago mbizi pe Ntabyo nzi kuko na mbere yaho nza kugira ngo amayo mafaranga mbabwiye Mutesi yanyimye nimero bw'amahirwe ndayibona nibwo Mutesi yamagaye amafaranga nyuma yaho rero ntago nongiye kumubona umuntu waguhaga amafaranga bitewe nuko yarazi ko umugabo bana ari umuryango yafite babanye afite Mutesi yarabizi neza yarabizi noneho ni gutatamenyaho ari kugira ngo kurangire akubwiraho umugabo we yange nta kindi kintu mubaza usibye kumubwira nti byibura ama nimero yenge twivugane nubwo abadafite ubushobozi ariko abana wenda bavugane na papa wabo bamubone Amazina wabwiye kuri Facebook ngo ujye kuyashaka ari abonye? Yambwiye rugana intwari ryo nawe sacengamo urebe kuyabona uko umubona. Kandi niho bandikirana. Kandi ariko yambwiye ngo yamushatse ngo amubona kuri Facebook. Ntabwo mubona njyewe. Muri make yarakuyobeje. Ntabwo mana niwe uzi ukuri kwe. Buri ukuri kumenywa na nyirako. Iyo ugerageje kubaza noneho amakuru y'ababandi noneho basigaye Bugande babaga bari kumwe babwira ko bamubona babaga bari kumwe ntabo nzi nabo babanaga Bugande ntabo nzi ibyo byose bizwi na Mutesi abibaza ngo nukwecuje kwivuga kano kanyuma yasaga iri kuvuga kagiye kuba yagira undi mugabo kubera iki nuko hashize igihe kinini cyane mbona umugabo atavugisha abantu ubundi mbere yajyaga mbwira ati nyoherereza n'amafoto y'abana basi mbarebe guhamagare kuri video call barebye nabo bagatekana ariko abana bamere naye bambaza papa wabo abana bakeneye kwiga abana bakeneye byinshi pe bakeneye umubyeyi wabo byibura kumubona njyewe nago ndimo ndamushaka umvuga ngo wenda ngo ndamukeneye ngo n'umugabo wanjye ngo twongere tubane njye nkeneye umugabo kubera abana nkeneye kwabonana n'abana be nta kindi nkeneye yego nta kindi ukeneye wowe ukeneye kumubona nkeneye ko abana babona papa wabo gusa Kandi ikindi cya kabiri cyo kintu cyo gusebya umuntu ngo ni kiremba Mutesi ubwo azi neza ko bajya kubana yari yarabyaye ni ukuri Mutesi ambabarira icyo kintu kuragihanagure ntabwo ari byiza arimo arangiza bari abana bato natekereza ikindi yapfuye na rugana intwari ariko ibyo kugira ngo yangize abana barimo barakura abyihorere ihangane hari ikindi twigeze tuganira uratubwira uti Rugano yigeze kohereza amafoto akubwira karwaye mu myanya y'ibanga yavuye mu Rwanda rwaye myanya y'ibanga utekereza ko bya byaratewe n'iki Ibyo bintu ntabyo nzi ntabyo nzi pe ubwo twigeze kuba tuganira na Mutesi hari igihe twajyaga tuganira akavuga ko Rugano yarwaye mu myanya y'ibanga bamutwara ngo kwa muganga i Buganda Kampala
bajyaga bakomunika icyo gihe najyaga icyangu gutugiye gushyingura na Mutesi bakomunika n'umugabo we. Ariko uyu munsi wa none ni gute yakubwira ngo ntabwo azahari kandi ari wa mutwaye mu gihugu cy'Uganda. Nanjye cyo nicyo nibaza nkavuga se Mutesi kumbwiza kuri bundi ko nta kintu bitwaye abana bakavugana na papa wabo ko abana bakeneye papa wabo ko nta kindi kintu mukeneyeho yakwihanganye koko. Yego. Hanyuma abana ntibiga. Abana bariga cyangwa ntibiga? Umwariga undi ntago yiga. Umwariga undi ntago yiga. Ikibazo gikomeye cyane. Umwana umwe ariga ubundi ntabwo yiga. Kubera iki umwatiye umwe yiga undi ntiyige? Ikibazo cy'ubushobozi. Ikibazo cy'ubushobozi. Nuvuga ngo igituma ubabaye umubyeyi wa papa w'abana utamukeneye cyane ubushobozi uravuga uti iyaba abana babonaga papa wabo nakabimubwira ngo kuki abana batajya ku ishuri batari ngo bariga. Hanyuma nawe ntabwo ufite akazi ukora. Nta kazi mfite. Yereza mikoro. Nta kazi mfite. Nta kazi ufite. Uyu mwana wiga yiga mu wa kangahe? Yiga mu wa gatandatu agiye gukora exeta. Yiga mu wa gatandatu primaire. Ubundi nawe utiga ni mu wa yakaba yiga mu wa kangahe? Mu wa gatanu. Yakaba yiga mu mwaka wa gatanu. Uvuze ko ufite abana babiri umuhungu n'umukobwa? Umuhungu niwe mukuru cyangwa? Umuhungu niwe mukuru. Umuhungu niwe mukuru ni uri mu wa gatandatu. Umukobwa ni utiga. Yego. Inshuti mudukurikirana rero tubabwire ngo ni byiza ko ni byiza yuko dufite siroga ivuga ngo fata umwana wese nk'uwawe. Twabonye ejo bundi mu gihe cy'abana bo mu nzahuke twarabatabaje muratwitaba tubabwiye muratwumva mudutega amatwi. Umuntu waba ufite umutima w'imbabazi murumva yuko Pastor Mutesi ariwe wari warirengereye ko azajya akurikirana aba bana yafashe umugabo amwambura nyina wabo hanyuma nyina wabo yemera gusinya avuga ati n'ubundi umugabo wagiye injangwe yarayihanze bucyabaye inturo niko babivuga mu Kinyarwanda inkoko yarayihanze bucyabaye inkware niko babivuga mu Kinyarwanda ati niba Rugano yamaze kudesita kuba yabana na Pastor Mutesi Pastor Mutesi akaba arimo aratanga amafaranga kugira ngo njye gusinyira divorce nta kundi byagenda kandi Mutesi kuba yemera yuko azakurikirana abana n'umugabo we ariwe mugabo wanjye twatandukanye Rugano intwari ati nta kibazo ndabyakira ndabyemera. Uyu munsi wa none rero tubabwire ngo abana ba Rugano intwari ba Rugano umwe ariga ariko ni ntago yiga kandi nanone ushobora no gusanga nubwo baniga umwe yiga undi atiga n'ubuzima nabwo butameze neza mu rugo. Ese inzu babo urayikodesha cyangwa hari uburyo uyibamo? Ndakodesha. Urakodesha. Niba atari ibanga uyikodesha ngahe? Ibihumbi cumi makumyabiri mirongo itatu. Ineza y'umuntu nimutera gukundwa uvomera abandi azavomererwa kandi ubibira abandi nawe azabibirwa. Tubabwire ngo rero mwese nyamuneka gerageza ugire uko ubigenza mu bushobozi buke cyangwa bwinshi waba ufite tugusabe ngo umwana wa Rugano bamwe tujye tubona muvuga ngo nkunda Pastor Mutesi, nkunda Pastor Mutesi, Pastor Mutesi wacu, Pastor Mutesi wacu, Pastor Mutesi wacu. Rero Pastor Mutesi wanyu hari inshingano. Yatwaye umugabo wa kabiri w'abandi. Iki gihe Rugano yakabaye yadashakana na Mutesi, yari kuba ari byibuze yarabonye akazi aba mu Rwanda, afite ubuzima bwiza butandukanye n'ubuzima yaba bahimo cyangwa nta nubwo tunabizi. Akaba ari kumwe n'abana be ariko ingaruka zose yazigeze kubera Pastor Mutesi. Rero wowe uvuga ngo kunda Pastor Mutesi igaragaze aba bana ba Rugano bige kandi Mutesi atandukana n'umugabo wa mbere ntaganda ashaka uwa kabiri yamushatse bakundanye avuga ko agiye gushaka umugabo ajya abigisha Mutesi ibikomere byo mu rushako aharo noneho nimutubwire bya bikomere abigisha byo mu rushako ibikomere byo mu rushako. Yatwaye umugabo ibugande amusiga ibugande aragaruka asaba divorce agaragaza ko umugabo yataye urugo kandi ari Mutesi wamwitwariye ibugande. Shuti bavandimwe rero mudukurikiranye turagira ngo rwose muhagarane n'uyu mudamu muhagarane n'aba bana ba Rugano kandi kindi murumva ko umudamu aragira ati abana bambaza papa wabo
ko bakeneye papa wabo aho bamusura ntibahabona mbajije mutesi biranga twabwiye kenshi mugira ngo turababeshya korodi binibi urugendo tv ikaze tv mwamutubeshya kuri mutesi wacu murabwekera hanyuma ro sasa tubabwire iri jambo tuvuge tuti uzizera imana rurema utararebesha amaso ariko umwana w'umuntu urebesha amaso mukarebana yaguha ruswa yarya ruswa yabesa yabeshera umuntu yakora ibidakorwa hanyuma tubabwire ngo aba bana fata umwana wese nk'uwawe hanyuma ikindi subone tugiye gusoza ne po aha icyambere tusaba urasaba iki mutesi agukorera iki akwereka iki kintu cy'ambere nsaba mutesi nuko yagira umutima w'impuwe n'imbabazi nk'umubyeyi akama nimero uriya mugabo akoresha umugabo akavugana n'abana bepe ego ko mutesi yakoze divorce na rugano se nsaba nuko yakwangana kareka kugomeza kumuharabika ko mutesi yakoze divorce se na rugano avuga ko afite divorce na rugano yayikoze urugano yaje mu Rwanda rugano yaje mu Rwanda ntiyahamagara ngo abone nabana nago byakunda rugano yakundaga abana be cyane pe so urahamirize ko kuva yaje Bugande atagarutse mu Rwanda ntago bya kuko yaraje yaba yarabaye kuva mutesa mutwaye Bugande ngo bagiye kubi Bugande kamutayo yakabaye yaraje akabareba iyaba yari bageze mu Rwanda urahamye ijana ku ijana katagarutse uko yagaruka nubwo ari kubura nimero yanjye wacu arahazi ari kujya kwareba bakamwereka hondi nyuma yaho urasaba iki urasaba inzego z'umutekano ko zigubariza mutesi umugabo waho yamushyize cyangwa papa w'abana kuko mwarimo aratandukanye ariko ni papa w'abana ndasaba ko inshuti ze n'ubuyobozi muri rusange bamfasha bakabaza mutesi ahantu yamushyize uya papa cyangwa se nahantu ari aramutse niba atakikuvugisha yarajyaga kuvugisha akavugisha abana akagusaba amafoto y'abana ukeka ko yabazwa mutesi nge nkeka ko aramutse wenda atabonetse n'ubundi mubaza mutesi n'ese ko mbaza abavandimwe bakambwira ko nabo batamubona nabo batavugana nge rero niba mumubaza ni mutesi aba yatakiriho se yarapfuye wamubaza mutesi ahubwo mutesi nyine yatubwira uko yapfuye tukajya no gushyingwa cyangwa tukajya gukira n'indabo ku ruturo umuntu ashobora kuvuga ati iyo umugore n'umugabo batandukanye umwe acukwe undi agacukwe bakaba batakikomunika nta rukundo rugihari ariko uburyo numvise ukomunika n'uburyo numvise uvuga neza uyu mugabo mwatandukanye biragaragara ko rwose wanamukundaga sinzi icyatumye mutandukana umutesi nkawe Imana ikoze igitangaza kutarashaka rugana akaba kiriho mutesi akaba yarakoze divorce yashaka kwishakanira n'umunyamerika usibye ko Imana itabishimye uyu rusagara Diedona nawe yahise yitaba Imana mutesi batanabanye rugano avuze ati nakoze ibyangwa ni uwiteka narapfapfanye mbabarira mugore wanjye mwiza dusubirane mwasubirana nikoro hafi y'umuntu iki ndumva atari ikibazo nakabonye umwana wo kugisubiza uriya Imana niyo ifite inzira yacishamo ibyo byose nanjye wenda ikaba yanansanga ariko iyi saa ikibazo uri kumbaza ntabwo ari buri kukimbaza buriya Imana ntabwo ari mugano uri kukikubaza Imana niyo ibyo iri guteganya imbere twe tutazi ni nayo izi biri mu mutima wa rugano yego mu gihe rugano ataboneka mu gihe rugano yabatabonetse Mutesi akaba yaramuvanye mu Rwanda akamujyana mu gihugu cy'Ubugande ngagiye kumuvuza yarangiza ya muti Buganda kaza gahita yibonera mu diaspora agahita akora technique ze agashaka divorce agaragaza ko umugabo yataye urugo atararutaye kandi barajyanye mu nzira zizwi mu gihe rugana ataboneka murateganya iki muzitura ubugenzacyaha iperereza ry'u Rwanda ribafashe cyangwa muzarekeraho
kare nahoze mvugana n'umuntu ndimo musobanurira ikibazo cya Rugano. Yego. Ambwira ko hari imiryango ishinzwe gushaka abantu babuze bakabashakira mu magereza se hanze y'u Rwanda cyangwa nayo hose niba yambwiye ngo ni hashyiriko yambwiye ubwo ndiyambaza abo n'ibyanga nziyambaza ubutabera burebe igihe Mutesi yavuganaga na Rugano bakurikirane bamenye ibya Mutesi n'igihe bavire mu Rwanda niba Rugano yaravuye mu Rwanda akagaruka niba yaragarutse byose biba bigaragara ko muri sisiteme biba birimo noneho mbe nakurikirana Mutesi anyereka aho yashyize papa w'abana banjye. Urashaka kurikirana? Murakoze. Urashaka ko Mutesi akurikirana? Ndashaka ko Mutesi yakurikiranwa cyangwa akampa nimero nabona aho uriya mugabo. Yize umusabye akomeza kubyanga. Niyo mubwiye ngo naramubwiye ngo name nimero muhamagare ko numva kuvugana naye kuri chat numva nyine ntari kumva ibyambwira neza. Nimero ye yarayinyemye. Kuko n'indi mwandikiraho hagari we wayima yabwo nayo kwiye ku kiganiro. Eh. Iyo wandikira Mutesi. Kandi muri musanzwe muziranye. Ntabwo twari tuziranye ko mbere. Mwa yari akuzi ko hari arazi neza ko mpari. Yego. Akomeza kuyikwima. Kandi azi ko hari abana basigaye ba mu bana. Yego. Nepo. Nshuti bakunzi mudukurikiranye ku Ikaze TV Rwanda uyu ni Umutesi Mari. Nitwa Umutesi Saidat Aliette. Umutesi Saidat Aliette uyu nguyu akaba ari umudamu wa Rugano Intwari cyangwa se mukunda kwita Rugano baba ni mwatashye ubukwe bwa Rugano na Pastor Mutesi baba ni mwari muzi mwasenye mu itorero rya New Jerusalem rya Pastor Kayitare Jean Baptiste dikorera Nyabugogo batashye ubukwe bwabo aba babiye mu murenge basezerana mu murenge wa Nyarugenge Rugano Intwari na Umutesi Saidat Aliette mwese rero abari mu Bugande mukaba mwari muzi Rugano cyangwa Rugano Intwari ja namwe rwose murabona telefone murazisanga hano z'uyu mudamu ku buryo mwamuvugisha kandi kindi dusabe abafite umutima w'urukundo murumva ko aba mu nzu y'ibihumbi 30 kandi kindi afite umwana utari mu ishuri nyamuneka wowe ufite umutima w'urukundo wowe Imana yagiriye neza hari ikimana wakibutse Imana ikimana yaba yarakoze nawe gerageza ugira icyo wakora kugira ngo tugende muri uyu mujyo hanyuma fata umwana wese nk'uwawe ubibira abandi nawe azabibirwa uvomera abandi nawe azavomwe udukurikiranye rero aho yerereye hose mbere ya byose abanza atange nimero ye ya telefone telefone zawe 078 vuga cyane 078 078 51 25 4 7 murazisanga turazishyira kuri afishe murazibona ku Ikaze TV Rwanda nimero ye muraba muyibona yanditseho ngo Umutesi ndetse no ku Rugendo TV nimero murazisangaho bityo tubibutse yuko arimo ararangisha papa w'abana be ari we Rugano Intwari cyangwa Rugano Rugano Intwari ja ari we wari warashakanye na Pastor Umutesi Aime Prudasien ari we mugabo wa kabiri w'isezerano wa Pastor Umutesi Aime Prudasien nyuma yuko atandukanye n'uyu mudamu Umutesi Aliette Saidat yahise ashakana na Pastor Mutesi Mutesi ari utanze ibihumbi 200 byo kugira ngo uyu mudamu akore divorce na Rugano mu rukiko rw'ibanze rw'akarere ka Kamonyi aho bita rw'abashyashya aho ngaho rero ni rw'abashyashya ari ubwo bahita rw'abashyashya ni rw'abashyashya ni ntuzi urukiko rwa Kamonyi barwita ngo ni ntuzi ariko ni hariya ku kare ka Kamonyi urukiko rw'ibanze sinzi uko bahita mahita izina barwitirira urenze za bishenyuka zamuka ruri hafi ya karere ka Kamonyi rero mwese abakunda Imana mugakunda gufasha mugakunda gutabara mufashe uyu mubyeyi mufashe aba bana bige mufashe kandi gutanga bizana umugisha akuruta guhabwa uvomera abandi nawe azavomererwa kandi ubibira abandi nawe azabibirwa mwese tubabwire ngo turabakunda muraba umubaro uko mwafashe abana bo mu nzahuke mu minsi ishize yemwe namwe tubabwire ngo Imana ibahe umugisha mwe mwabikoze mugire mukore rero no kuri aba bana tuzanezerwa n'umugisha udasanzwe uyu mudamu arababaye uyu mudamu kandi nawe wumve umwana utagira se kujya bavuga ngo papa yigeze
gushakana n'umupasteri witwaga Mutesi Pridasieni uba muri social media cyangwa wabaga muri social media nyuma yaha mutwari buganda mujugunyayo none yarabuze agarutsa mubikira ko yamutaye nyuma asaba divorce namwe mwumve ico kimwaro gikomeye cyane imana ibaho umugisha rero mufashe uyu mudamu umufashe na uraba wifashije tubashimire mwese rero nepo ijambo rya nyuma akindi kwabwira no gutangiye nimero ndetse ni wabuzi uyu mugabo agahamagara uyu mudamu ubwira ko ari kumurangisha baburanye kuko nimero yazishatse zisaba Mutesi arazibura ikindi ni kwabwira no gukora subscribe ku Ikaze TV Rwanda n'urugendo TV ngiye nitwa Nepo kutumwe na Pastor Claude ndetse na Soyinka kuri kamera Imana y'i Rwanda ikomeze kubarinda murakoze cyane tubashimire mwese umutesi Saidat Ariet mu muhamagare kuri iyo nimero ya telefone kandi cyo gukora mu gikore turabizi neza ko mutari bigwari cyawo cyawo.